Clock it. Hayiba. Bro, nari niboneye umujyi kumujugaza, ndi kumutera injuga. Yafatishije, noneho yaramaze kumereza amafaranga kuri stage, garuka nongera kumutera izindi njuga. Ni no kuko kugira yari ngo yabonye ko yayakuye mu gakapu, ndi kumureba ayora kugira ngo yongere. Yongere. Umuji wanjye abanturutse inyuma, araza aguma amagaze imbere. Man, noneho asura umusuzi. Uretse wumve, umva ikintu cyambabaza. Yasuze umusuzi wanjye, ndi kuvugana n'umukire, asura umusuzi uca hano hasi, uraza uhingukira hagati yanjye n'umukire. Umukire urumva yahise agira ngo urimo uratura amangati. Ni njye umunereye. Bro, umusuzi nanjye narawumvishe. Sha, nanjye narawumva. Wowe Twari enjoy, turi kumwe pe. Oya, sha. Bakora igihe umukire. Noneho umusuzi waraje, ikintu nahise nkora, nahise ndeba umukire, nawe arandeba. Ati buriya uranyishe. Sha, Oya ibyo man, byo ibyo ndabyibuka, byihorere man. sinkuru Mbese mbarira. umuntu ngo ntagasure mukabona bwa bro, hari umusuzi wasura, ariko ntari umusuzi utanasura imbere y'abantu. Uza kubabaza. Udafite nk'ino nzobe, uzi ko waba usa na Melody neza neza. Kanishyano. Mwe Uzi ko amasaha